Nshuti bakunzi bacu Yesu ashimwe, reka tubabwire ko Papa Leo wa 14 yirukanye umushumba ubwo ni Musenyeri ukekwaho kwiba amafaranga ya Kiliziya. Turababwira kandi yuko n'ubundi byahishuwe ko hari umukardinali wafatanywe telefone mu mwiherero w'imikino Papa Leo wa 14. Iyo yose ni amakuru yagera Kiliziya Gatolika tugiye kubagezaho, ikazaho muri hose hatandukanye, kandi subscribe, like, share ndetse na comment kugira dukomeze twibane tukugezaho amakuru bivuga hirya no hino mu bijyanye na gospel, ukabimenya tukibimenya bikakugeraho mu wa mbere kubera yuko wakoze ka subscribe. Nawe ugiye kubikora none ahangaha uhabwe umugisha, ariko wabikoze mbere nawe uhezagirwe cyangwa uhabwe umugisha. Reka tuze rero mu nkuru ku buryo burambuye. Hanyuma rero turabwira yuko Papa Leo wa 14 yakiriye ubwegure bwa Musenyeri Hannah Emmanuel Shareta wo mu mujyi wa San Diego ho mu majyepfo ya California muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika USA, wari ukurikiranweho n'ubakurikiranweho kwiba amafaranga ya Kiliziya Gatolika. Uyu mushumba rero yeguye ku mirimo ye nyuma yo gutabwa muri yombi n'ubuyobozi bwa San Diego, aho akekwa kwiba 250,000 by'amadolari y'Amerika, ubwo no kuvuga ngo arenga 364 by'amafaranga y'u Rwanda ya Kiliziya, nk'uko Vatikani yabitangaje ku munsi w'ejo tariki ya 10 Werurwe umwaka 2026. Uyu mushumba rero yahakanye ibyaha 16 byose aregwa bifite aho bihuriye no kunyereza umutungo n'iyezandonke, ubwo yari mu rukiko ku itariki ya 9, ubwo ni ku wa 2 Werurwe, ni kwa mbere Werurwe 2025, ni umwaka ushize. Hanyuma rero umushinjacyaha wungirije muri San Diego Joel Madero yavuze ko ibi byaha uyu mushumba akurikiranyweho byakozwe mu 2024. Ni ibyaha rero byamenyekanye nyuma y'uko umukozi wa Kiliziya muri aka gace yagaragazaga ko hari amafaranga yaburaga. Hanyuma rero uyu Hannah Shareta Emmanuel uwo ni Musenyeri yatawe muri yombi ku itariki ya 5 Werurwe 2026, mu minsi yavanye n'ubwo ni muri cya cyumweru gishize, aho yafatiwe ku kibuga mpuzamahanga cy'indege ubwo yashakaga gutoroka akava muri Amerika, nk'uko itangazo ryashyizwe hanze n'ubuyobozi bw'aka gace byabigaragaje. Itangazo rero kana gace ka San Diego ryashyize hanze bigaragaza ko yafatiwe ku kibuga cy'indege arimo ashaka gutoroka ubutabera kugira ngo atazaryozwa ibyaha akekwaho cyangwa se akurikiranweho, cyane ko urumva ko amaze iminsi myinshi cyangwa se imyaka myinshi abikekwaho cyangwa bikurikiranyweho, ariko akaba yaratangiye kuburanishwa muri uku kwezi kwa 3. Uhagarariye rero Hannah Shareta mu mategeko, uwo umunyamategeko we yavuze ko umukiriya we ataratorotse, ahubwo ngo yaragiye mu ruzinduko yari yateguye yagombaga kugirira mu gihugu cy'Ubudage, aho ni ku mugabane w'Uburayi. Iyi rero ni inkuru nayo idasanzwe, aho umusaserdoti by'umwihariko umukuru wa paruwasi, Musenyeri nyine abakuriye paruwase cyangwa se agace kanini, ashobora kuba la diocese cyangwa akarere mu buryo bwa leta busanzwe, musanzwe mubazi mu Rwanda bene bakatolika bo barabizi cyane, ariko ni nk'akarere urebye ka leta, bimwe bita diocese, ntabwo ari paruwasi, ni diocese. Musenyeri abakoreye paruwasi, diocese ikorerwa na padiri mukuru, ariko paruwasi ni padiri mukuru, diocese akaba ariyo iyoborwa na Musenyeri cyangwa se ihagarariwe na Musenyeri muri Katolike. Hanyuma rero uyu nawe yarahagarariye diocese, ubwo yari Musenyeri, ari nayo mpamvu rero yanditse ibaruwa y'ubwegure bwe ayigeza i Roma kwa Papa. Hanyuma Papa yemera ko agenda akaba atakitwa umusenyeri muri Kiliziya Gatolika kugira ngo akurikiranwe n'inkiko. Rero ni ubwegure yagaragaje, ariko utakwibaza ku cyahakana byaharegwa, yarangiza akanandika yegura cyangwa agasabwa kwegura nk'uko bishoboka ko yabisabwe, kuko niba bivuze ko nibatemera ko yakoze ibira bya 16 bivuze ko atanemera kureka inshingano y'ubupadiri,
bityo rero niyo mpamvu inkuru yivuga ko yirukanywe, kubera yuko niba hakana ibyaha bivuze ngo yemera ko ari padiri cyangwa se ari umusasaridoti, wakabaye nyine ahabwa agaciro nk'umusasaridoti. Hanyuma tugaruke kuri ino nkuru yindi, n'ubundi ni inkuru y'ibyabaye mu itorwa rya karidinali agahinduka papa. Ubwo ni Karidinali Leo, ntabwo ari Leo nyine afite amazina ye bwite, ahubwo ni papa kuko yamaze kuba papa, reka dukoreshe izina rya papa. Rero byahishuwe ko hari umukadinali ufatanywe telefone mu mwiherero wimukiyemo Papa Leo wa 14. Rero nk'uko ayo makuru bigaragaza, amakuru aturuka i Roma kwa papa agaragaza ko byahishuwe ko mu mwiherero wasize wemeje ko Papa Leo wa 14 yaba umushumba mukuru wa Kiliziya Gatolika ku isi yose. Umwe mu bakadinali bawitabiriye yafatanywe telefone yari yinjije rwihishwa, ndetse bituma uwo muhango uhagarara by'akanya gatoya. Hagati ya tariki ya 7 n'umunani Gicurasi 2025 nibwo abakadinali 133 bakoze amatora yasize hashyizweho umusimbura wa Papa Francis witabye Imana. Gusa umwe mu bitabiriye uyu mwiherero yasanganywe telefone rwihishwa. Ibijyanye n'iri kosa rero ryakozwe n'umwe mu bakadinali bitabiriye uyu mwiherero bikubiye mu gitabo gishya cyiswe The Election of Pope Leo XIV. Iki gitabo rero kivuga ko mu gihe abayobozi ba Kiliziya Gatolika biteguraga gutora, ibyuma by'abashinzwe umutekano byakiriye ubutumwa buvuga ko hari uwinjiranye telefone igendanwa imbere, akayinjirana nyine imbere aho batorera. Ubusanzwe rero abitabira uyu muhango wo gutora papa baba bararahiriye kutagira aho bahurira n'isi yo hanze, kuko baba bari mu muhezo, bityo bagasiga telefone n'ibindi bikoresho by'itumanaho kugeza igihe umwiherero urangiriye, ushobora no kumara iminsi itari mike. Hanyuma rero nyuma y'ubu butumwa cyangwa y'ubwo butumwa, abakadinali bose bararebanye bagwa mu kantu, batungurwa no gusanga umwe mu bakuru muri bo afite telefone mu mufuka. Gusa ntabwo yaruhanije, yahise ayishyikiriza abashinzwe umutekano nk'uko iki gitabo kibivuga. Iki gitabo kandi ntabwo kize gitangaza izina rya kadinali wakoze iri bara cyangwa se rikosa, cyangwa se ngo bagaragaze impamvu yaba yarinjiranye telefone, kandi abizi neza ko ari ikosa rikomeye cyane kwinjirana telefone nk'iyo mu muhango ukomeye wo gutora papa. Vatikani nayo ntacyo yatangaje kuri iki kibazo, bisobanuye ko nyine tifuje ko abantu bamenya iki bivugaho. Nshuti bakunzi bacu rero turabashimire ko mwabanye natwe. Ano makuru katubafitiye ajyanye n'ibivugwa hirya no hino mu bivugabutumwa cyangwa se muri gospel. Urabizi ko tuvuga gospel cyangwa se ibijyanye n'iyobokamana ritandukanye, kubera ko abo dukorera nabo bari mu madini n'amatorero atandukanye, bafite imyemerere itandukanye. Niyo mpamvu namwe nyine tugomba kubamenyesha, ariko n'abandi n'abarokore bakamenya ibibera mu yandi madini n'amatorero n'imyemerere itandukanye, kubera yuko kumenya amakuru ni inshingano z'umuntu cyangwa se ni uburenganzira bw'umuntu. Ikintu cya mbere ni amakuru, kandi nk'abantu bakurikirana ibya gospel, abantu babakizwa, b'abarokore, bizera, abo bose abemera bakwiye kumenya amakuru y'ibivugwa hirya no hino mu myemerere itandukanye, yaba ari yabo bwite ndetse n'indi y'abandi, kugira ngo bamenye aho isi yerekeza. Niyo mpamvu rero tubashakira amakuru atandukanye y'ibivugwa hirya no hino, tuzagenda tubagezaho n'andi uko bwije uko bukeye. Reka mbashimire ko mwabanye natwe. Njye ni Murebukeye Noel, iyi ni channel yacu mukunda cyane, kandi subscribe, like, share na comment. Yes, aguhe umugisha.